나랑 같이 하는 거 아니었어? 나하고 코아코라나가 이제 나와. 내가 알면 안 되는 일이야? 정관이 비는 바나 쇼바라 쿠미니 미안해 바바리리 undi umuntu amenye byose yabaye nk'Imana ntago ubugomba kumenya byose n'amari yose bora ariko nta kintu bunakubwira ubwo waranyanze wabonye abandi arivumbura bakobwa rero ari ukuntu bivumbura kukabona utari kumuha amakuru ariko hari igihe uba mwimye amakuru kugira ngo bimufashe kubwi neza ye